umukunzi ukunda ibiganiro bya Teka Pande Jour, ushobora kuba aribwo bwa mbere uje kuri bicano uje kureba ibyo dukora, ushobora kuba ari umunsi wa kabiri cyangwa ushobora kuza gukurikirana ibi biganiro warakoze subscribe, buri kintu cyose giciye ukabasha kugikurikirana, buri kiganiro cyose ducisha ukabasha kugikurikirana. Ndakwibutsa yuko Teka Pande Jour tuba dufite ide runaka dukorera tugafata nk'ukwezi kose ariyo ide turimo turakorera. Nakoreza nk'urugero ku mavideo yaciyeho ku bwashize, ni video yigishaga uburyo wabasha kugabanya ibiro byawe, ikurikiranya kumenyesha uburyo ushobora gupima ibiro ufite, ikurikiranya uburyo wamenya imbuto n'akamaro kazo n'imboga ugiye gukoresha, ndetse inakubwira amaji uzakoresha mu minsi 5 bikagenda bikurikirana. Hari naho amavideo yaciyeho akwigisha uburyo ushobora guteka ibiryo byawe nk'uko dusanzwe tumenyereye. Umuntu agiye kurya akenera gufata isupu, akenera gufata salade, ndetse agakenera kuza gufata n'ibyo kurya icyo twita main course, ibigizwe n'inyama, ikaba igizwe na starches, ashobora kuvuga yuko haba habonekamo ibirayi, umuceri, igitoki, amateke, ibyo ngibyo tukanabona ko haza kuboneka imboga, ndetse hanakenerwa ko ubona salade. Ayo mavideo yose yaciyeho wagenda ukayareba. Muri ayo mavideo hari n'ibindi twigishije by'umwihariko gukora mise en place, ndetse tunigisha uburyo ushobora kumenya uburyo bwo gukata ibiryo byawe ugiye guteka, kuko iyo ugiye guteka ukeneye gukata nabyo twarabyigishije, wacaho ukareba. Uyu munsi ushobora kwibaza ati noneho Joella kuri Teka Pande Jour tuvuye mu kwiga uburyo twagabanya ibiro, none ugiye kutuzanira iki? Ikintu ugiye kubazanira ntabwo gisanzwe, buri muntu wese aragikenera, buri muntu wese ababyifuza, cyane cyane ku mwihariko ngiye kujya kureba ku badamu, ku bantu bafite abasheri, ku bantu bafite abagabo, ku bantu bafite umuntu bakunda bashaka gukora surprise bakaba bamutekera ibiryo byiza. Rero iyo ide niyo ngubu ngiye kudevelopa, niyo tugiye kureba muri iyi minsi, niyo mavideo agiye kugenda akurikiraho, uko ushobora kwita ku mukunzi wawe yidanira muri honeymoon, cyangwa wifuje kumukorera surprise muri weekend yatashye ari mu rugo muri kumwe, cyangwa ushobora kuba wifuza kuba wamutegurira ikintu kiri special nibwo umubonye. Rero niyo itumva tugiye gukora. Niba utarakora subscribe yikore kugira ngo uzakomeze kwiga ibintu bigiye bitandukanye bizagenda bigufasha. Teka Pande Jour nubona bigufashije kora share n'abandi babibone, niyo nkungura boneye. Rero muri aya mavideo tugiye kuziga iki rero? Muri aya mavideo tugiye kuzahera ufite ushobora gutegurira umugabo wakibyuka ukamukorera breakfast, ukamukorera ibintu bigiye bitandukanye, uraza kubibona. Turaza kwigira hamwe uburyo ushobora kuba wamutegurira mu gihe saa 4 umaze kumutegurira breakfast mu gitondo arayifashe, kuko ari ibiryo wategura bifasha umwanya muremure. Ushobora kumuhereza breakfast saa 12 cyangwa saa 2, ukongera kumuhereza ibiryo saa 6 cyangwa saa 7. Aho hagati rero inzara iraba yamwishe. Hari snacks cyangwa hari umugati cyangwa sandwich ushobora kumukorera saa 4 ukaza kumuhereza, nanda yikwereka uraza kwibonera yikurikirana, ndetse uraza kumutegura ku ifunguro rya saa 6 rigomba kuba rikurikije nk'uko mpora mbikwigisha. Ugomba gukora kosi zuzuye uko ari enye. Ndagukora isupu yoroheje ugomba kumuhereza, salade yoroheje agomba kurya, ndetse ndaza kugukorera main course cyangwa plat principal izaba igizwe n'inyama, ikagirwa n'umuceri, ndetse ikaza kugirwa n'imboga. Kuri dessert rero nateganyije ko twamuhereza imbuto, nazo tuzazikata mu buryo bworoheje ku buryo uzamuhereza ifunguro ryuzuye. Nk'uko mumenyera ntabwo twese tuhita tubikorera umunota umwe cyangwa ngo tubikorere rimwe, kuko ntibabasha kubibona, nta nubwo twabasha kubona ahantu tubishyira. Aya mavideo rero azagenda atandukanye. Iya mbere tuzakora iya breakfast, niba aho turaza gukurikizaho isupu, niba tuzakurikizaho salade, niba tuzakurikizaho ndetse main course, tuze gusoza za mbuto twamuteguriye. Ibyo byose rero uzagenda ubibona uko bigiye bikurikirana. Buri wa kane ntukajya ucika, hazajya hacaho ikiganiro gishyashya gitandukanye kandi kiba gifite umwihariko. Mwabibonye rero, mu gitondo nabyutse mbanza kureba gutegura, kureba niba ibintu byose ndi bukoresha bifite, naje kuri frigo yanjye ndeba yuko igikoni cye giteguye neza, ndeba yuko mfite na materiel zihagije. Nasubiye njya kwitegura, mwabonye ko nabashije kwimakiya. Ni muri weekend, nkeneye ko umugabo wanjye agomba kumva asa neza, nkeneye ko agomba kubona ibintu byose bimeze neza, akabona ntateguye. Niyo mpamvu rero nabashije kwimakiya. Ubundi mu gikoni ntabwo ugenda ufite makiyaje, ariko kuko
k'umugabo wanjye ngiye gutegurira, ku bwa sheri wanjye akunda ngiye gutegurira, agomba kumbona asa neza kandi n'ibiryo byanjye bikaba bisa neza. Rero ngiye kwinjira mu gikoni, ngiye gutangira guteka. Rero nk'uko bisanzwe ntabwo kwinjira mu gikoni n'uyu musatsi, urabona imisatsi ushobora gucika ukagwa mu biryo, nkaba nanduje ibiryo by'umugabo wanjye ngiye guteka kandi hoya ndashyiramo ingofero, ntabwo iri buze kubura. Ndashyiramo ingofero, ndabanzamo hairnet kugira ngo bifate, ariko ubundi bareka nkashyiramo hairnet kuko ndabona atari byiza, ariko ndashyiramo ingofero mbe shefu wuzuye. Ndetse ndaza gufata torchon kugira ngo ntaza gushya, nze kuyikoresha. Ngiye gutangira gukora, ngiye gutekera umugabo wanjye. Murakoze rero, mureke dukurikirane, ngiye guhera kuri breakfast ngiye kumutekera. Nikurikirane neza, nibereke kandi nubona bigufashije uzakoreshe ya mu mavuta atandukanye, ndetse ujye uhora ubikurikirana. Niba utarakoze subscribe ni ugucikwa ibyo nzakurikiza iyo ushaka kubireba. Rero muri iri funguro ryacu rya mu gitondo turaza kumutekera, araza kurya imbuto. Izi mbuto nk'uko murimo murazibona aha ngaha, turaza kumukorera igikoma. Hano harimo ifu y'igikoma. Iyi fu y'igikoma irimo imvange y'ibintu birindwi, harimo umuceri, hakabamo amasaka, hakabamo ibigori, hakabamo soya, hakabamo ndetse hakabamo n'ingano. Iyi fu rero niyo ndibuze gukoresha mu mwanya wo kumuhereza serious. Bamwe bakunda gukoresha cornflakes, abandi bagakoresha fibers, ariko ntabwo ari byo ngiye ndibuze gukoresha. Ndakoresha ifu yacu dusanzwe dukora tuniseshereza, tuba twizeye ubuziranenge bwayo. Ndaza kumukorera umureti. Umureti ntibukoreshe, ndaza gukoresha aya magi abiri. Ndaza gukenera umunyu, ndaza kumukorerana ndetse nkoresheje amavuta. Ndaza kumukorera ibirayi biri mash cyangwa bisa nk'ibirabye, biraba biryoshye, muraza kubibona. Ndaza gukoresha aka kantu dukoresha turimo turamasa, niyo mpamvu nabiteguye. Akandi kantu ko tugiye gukoresha ku birayi byanjye, ndimo ndamukorera pire yabyo, naza kubibona. Rero naza kurya araza gukenera kunywa amata. Ndaza kumuhereza n'amata. Ndaza kumuhereza umugati mu gitondo, ntabwo wabura umugati mu gitondo. Ndetse ndaza kumuhereza iyawurute, araza kuyivanga muri pire zanjye ndibuze kumuha. Araza gukenera n'ubuki, ubuki buri aha ngaha. Twirengagize ko turi kuza gukoresha na bleba, turimo turamutekera. Ndaza kumuhereza sosiso mu rwego rw'inyama mu gitondo. Ntabwo nakirengagiza ko akeneye kurya salade kugira ngo agire ubuzima bwiza. Ndaza kumukorera salade. Ndaza kumukorera ji y'amaronji, aho ndibuze kwifashisha iyi squeezer, nkamukorera ji iri fresh. Ntabwo nategura ibiryo ngo nibagirwe kumushyiraho indabyo kugira ngo ibiryo bize kuba bimuryoheye. Akarena indabyo ndibuze guteka kugira ngo njye kumushyira mu cyumba. Ndaza gushyiraho aka karabyo kanjye. Akarabyo kanjye ntabwo kari kubeho kugira ngo ibiryo byacu bize gusa neza. Nk'uko twabiteganyije, turi buze kumuhereza ji iri fresh. Kubera ko ari ji rero ngiye kwambara ga, kubera ko aha ngaha ngiye gukora ku mbuto tutari bubona ahandi turi buze gukuramo bagiteri, ndakoresha ga. Turafata squeezer yacu, nsatuyemo iri ronji. Impamvu nakoresheje iyi ronji ni mu buryo buri ekonomike bwo kudatuma nahendwa. Niyo yeze nari bukoresha urundi rubuto nkamukorera ji, kandi nabyo nahisemo uyu munsi. Ndaza kumukoreshereza rero ya maronji twiyejereje muri iyi minsi kandi tunafite tunahinga, niyo ngiye gukoresha. Ndafata ngabanyijemo kabiri, mfite squeezer yanjye, noneho ndashyiraho iri ronji ryanjye, nindagiza ngire gutya nkamure. Urabona ko umutobe umanutse. Ndakomeza ntsindagire kugira ngo wose mumaremo. Mazemo ndongera nanone mfite nkamure iri ronji ryanjye.
murabizi ko ironji rikunda kubi, rigabanya ama infection, kandi umutobe w'ironji mu gitondo aba ari mwiza. ndayungurura, urabona yuko nyine harimo utuntu tuba turimo tugomba kuvamo, tuba twasigaye ku maronji. Noneho ndasuka umutobe wanjye kugira ngo mfashe kuwusuka, reka nkoreshe igikombe kugira ngo utaza guca ku ruhande. turiho amaronji twakoresheje, ironji rimwe, amaronji abiri, amaronji atatu, amaronji ane, amaronji atanu, amaronji atandatu n'igice. Aya maronji atandatu n'igice aringaniye. Ubu ngubu ku isoko arahendutse, wagenda ukayagura muri iki gihe, ariko aya maronji nayo ntacyo atwaye, uramutse utayabonye wakoresha na yandi y'umuhondo amwe manini. Rero iyi niyo ji ndi buze guhereza umugabo wanjye mu gitondo. Ubwo nyirangije ndaba nyishyize muri firigo. Iminota 10 yacu yabonetse, tujye kureba ko amazi yahiye, niturangiza turebe ko twateka igikoma. Mu minota 10 amazi yacu yahiye. Rero igikombe kimwe cy'amazi gihisha ikiyiko kimwe cy'iyifu nababwiye. Iyi fu nziza irimo imvange y'ibintu birindwi, ngiye kumuhereza, ndayikoroga, ndakoroga ikiyiko kimwe. Nakoroze ikiyiko kimwe, icyo ngiye guteka, icyo ngiye gushyira muri iki gikombe kimwe cy'amazi natetse. Mwabonye ko amazi yahiriye iminota 10. Iyo umaze gukoroka iki kiyiko kimwe cy'ifu, ugishyira muri cya gikombe kimwe cy'amazi twatogosheje, ubundi ukavanga. Urakomeza ukavanga, kuko iyo utavanze iki gikoma cyacu kizana ibitirimu, ukabona hajemo ibibumbe. Uvanga iminota itatu ukomeza uvanga, kiba cyatangiye kubira. Uzabibara uzasanga ari byo. Urakomeza uvange, nturambirwe, utegereze iminota 3. Nigitangira kubira ushobora kukireka, ubundi ugakomeza kandi kazi kawe. Kubera yuko nanone kugira ngo irase twashyizemo ishye zirangano n'ibigori bize guhura, bize gushya neza, bigusaba yuko igikoma cyawe ugitogosa igihe kirekire. Iyo utakiretse ngo kibire igihe kirekire, igikoma cyawe kirakubihira. Iki gikoma rero ndakireka kibire iminota 30. Ubwo mbikwibutsa nakoresheje igikombe cy'amazi, nkibiza iminota 10. Kimaze kubira afata ikiyiko cy'ifu, yafu imvange irimo ibinyampeke 7. Nakubwiye ushobora kunyandikira muri inbox nkakurangira iyo mvange y'igikoma uko imeze. Iyo umaze kuyivanga, urafata iminota 3 ukomeza uvange kugira ngo kitazamo ibitirimwa. Nigitangira kubira urakireka iminota 30, nibwo ubasha kugikura. Aya mazi yacu twapimye abahwanye, nta kibazo, ntacyo bitera. Urabona sigikomeye, sigifashe. Mu minota 30 kirabira nta kibazo, utiriwe wongeramo ifu utagabanyije ngo birashirira. Mu minota 30 turaza kugenda neza. Reka dutegereze turebe ko byatangiye kubira. Dore cyatangiye kubira. Ubu rero nakireka nkategereza iminota 30 yuko kiri buze gushya, nkaza kukigaburira
umugabo wanjye kuko ariwe ndi gutekera niwe ide by'ijoro muri aka kanya turimo turakorera. Murakoze cyane. Igikoma cyanjye rero cyahiye, ushobora kwibaza uti se nzabwirwa n'iki ko igikoma cyanjye cyahiye? Iyo utangiye kubona ukabona urukoko rwashizeho, urabona ko nta rukoko rukiri kuzaho, rwose rwatangiye kujya ku ruhande, uhita ubona ko igikoma cyahiye kandi kimeze neza. Ndahera ku bijyanye n'ibyo kunywa kuko ari byo aheraho. Araza gukenera ji, araza gukenera n'amazi kuko nibwo akibyuka. Ndasuka n'amazi ndi bumuhereze ari buze kunywa. Ntabwo twuzuza, kirazira gusuka ikintu nyine kuzuza cyane. Arakenera n'amata, ndamushyira muri aka gakombe gatoya. Ndaza kuza kumuhereza ubuki, ashobora kubukoresha akabwishyira mu gikoma. Biterwa, hari igihe akunda kumva ashaka kurya ubuki, hari igihe aba yumva ashaka gukoresha isukari. Isukari nayo ndaza kuyishyiraho. Wakoze guhitamo gukurikirana YouTube channel yacu. Ushobora kujya kudukurikirana ukanda subscribe, ugakomeza gukurikirana ibiganiro bizajya bikwigisha guteka, ugasiga igitekerezo cyangwa comment ku byo wabashije kubona. Niba wabikunze kora like. YouTube channel yacu ndakubutse ko yitwa Teka par Ide d'Ijoro. Urakoze cyane. Guteka ni ubuzima, ipanu ni ubuzima, ndetse kurya neza ni ubuzima. Turi ibyo turya. Wow.